Mu by'ukuri nagumye aho ngaho bigeza nko mu ma saa 4, hagati ya saa 4 na saa 4:30, nibwo natangiye gusa n'uwinyeganyeza ngo numve ko nava aho ngaho. Ariko nanyeganyega, kubera ko nari numanye na ya maraso, numvaga bisa n'ibisakuza. Navuga nti: "Abo bantu bakigendagenda inyuma bari bunyumve." Ntangira kugenda guhimba amayeri yo kugenda nomora urutoki rumwe rumwe rwari rwafatanye n'ubutaka. Cya gishati nari nambaye nacyo cyari cyafatanye kandi gisakuza, kuko cyari igitrening cya imperméable. Nkagenda nyomora buhoro buhoro. Ubwo bamaze kurasa, mvaho narindi, ndavuga ubu ngubu bashobora no kuhansanga, reka nsohoke ndebe aho naca mpunge. Ngeze hano nahasanze imirambo myinshi cyane. Za kumva mugenzi wanjye Rasita Mukasa, we yari yihishe mu kizu kiri hepfo aha, ntabwo bari bashoboye kukigeraho. Ngeze aho hirya hano nibwo nasanze Prosperi, ndavuga nti: "Ah, dore Prosperi nawe bamumennye umutwe." Ngewe numvise ijwi rya Mukasa, nahise muhamagara. Yegura umutwe, ariko mbona ntese ko mbona uri muzima kandi mbona umutwe bawumennye? Ati: "Nanaryamye mu maraso, ntacyo nabaye." Nibwo namufashe akaboko turahaguruka, ntereka dusohoke hatagira n'uwo dusanga aha ngaha.